Shalom nshuti bakunze ba SCIM3TV ndabashuje cyane kuri uyu munsi. My name is Eric nkuko bisanzwe muri Not the Truth cyangwa se menya ukuri, aho tugenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. So ndizera rero ko mumeze neza mwese abadukurikira, abakunzi bacu mudahwema kuduha inama n'ibitekerezo ndetse munadushimira ku bikorwa tugerageza kugenda dukora. Remember, ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel yawe kugira ngo umunsi ku wundi urusheho kugenda ukurikira amakuru meza tugenda tubategurira munsi ku wundi. By'umwihariko rero tubafitiye amakuru adasanzwe mu minsi iza, tugiye guhaguruka kugira ngo tubahe amakuru yose meza y'ibibera hirya no hino ku isi mu gisate cy'iyoboka mana. So kuri uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa tuza kugenda tuganira ku biganiro bimwe na bimwe, tumubaza ku bijyanye no kuri wagize uruhare mu itangizwa ry'imirimo imwe n'imwe y'iyobokamana by'umwihariko hano muri South Africa ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda, naho akaba yaravuyeyo ari umuntu ufite izina cyangwa se umaje kugira izina mu bijyanye n'iyobokamana. So ni mu kanya rero turimo tugerageza kugira ngo tumusange ahantu yicaye, hanyuma tugire ibibazo bimwe na bimwe tumubaza nk'uko abakunzi bacu bagiye nabo babitubazaho. So ni mu kanya, remember, ntiwibagirwa gukora subscribe, ukande n'akantu k'akazogera kari ku ruhande kugira ngo amakuru yose abashe kukugeraho. Ni mu kanya. Karara turabe wa mutimirwa wacu turamubonye, muraho neza? Muraho neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Yesu nashimwe cyane. Yesu nahimbaza. Umeze neza se? Turashima Imana. Yesu, ndizera rero ko weekend yawe yagenze neza. Nta kibazo rwose. Ya uyu munsi rero ndagira ngo banze ubwire abakunzi ba SCIM3TV amakuru yawe ndetse utangire unanabibwira. Ubundi muri iki kiganiro turi kumwe nande? Bo nge n'ubusanzwe ku mazina nitwa Jean Tuteye Ubwoba Niyonzima. Ya nta gishyashya nizera ko abantu benshi bamaze kumenya. Waba uzi impamvu bakwise Iteye Ubwoba? Ya ndabizi. Ni iyi. Ni uko navutse mu rugo bankeneye cyane umuryango, ni sogokuru ubundi wari inyise yari umudivantiste nk'uko nabibabwiye, harabanje kuvuka abakobwa igihe kirekire mvuka ndi umuhungu bankeneye, bavuga ko Imana iteye ubwo bitumye mvuka. So, hanyuma Jacques, kuri uyu munsi wenda tutagiye gutinda mu bintu byinshi, ni ikihe kintu cyakubabaje nyuma y'aho duherukanira? Bo muri iyi minsi y'aho duherukaniye icyambabaje ni icy'ejo bundi, gusa nta kidasanzwe ariko maze kumenyera kubabara nkanihangana nk'umukirisitu. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko mu rugendo turimo habamo kunezerwa no kubabara, ubwo rero kumukirisitu ni ngombwa ibyo bintu byose umenyere kubicamo. Iyo uvuze ngo ni icy'ejo bundi, ntabwo abantu badukurikiye basobanukirwa icyo ari cyo. Turaza wenda kukigeraho mu biganiro. Okay, good. Yes, nuko rero nuko bimeze, uyu ni Jacques turi kumwe kandi tugira ngo tuganire ku bintu bijyanye n'ukuri. Waba ukunda ukuri? Cyane rwose. Waba witeguye se ko ibibazo bimwe na bimwe turi bukubaze uri bubisubize? Ibyo nshoboye nibyo ndashoboye, Uwiteka arashoboza. Yes. Mu kiganiro twagiranye ubushize, umwe mu bakunzi bacu yabajije ikibazo kandi atubwira ko tugomba kukimubariza. Ngo rero tugeze amahirwe turongeye turakubonye, reka tukikubaze. Bo nta kibazo niteguye kukishyura uko naba mbishobojwe. Yes. Uyu mukunzi wacu yabajije ikibazo agira ati, ni iki kintu kihishe inyuma y'ibintu bibera hano muri South Africa mu matorero? Niba hari icyo yaba abiziho yabitubwira, kuko nyumvishije abifiteho amakuru menshi. Bo nta kindi kintu navuga kidasanzwe kibyihishe inyuma, abantu barabyirengagiza nabo barabyizi, ni uko turi mu minsi y'imperuka. Ya mu minsi y'imperuka rero hagomba kubaho ibintu bimeze nk'ibindi bituri kugenda duhura nabyo, kuko biri yarabivuze kandi biriya ntabwo ireshya n'igitabo cy'ukuri gusa. Uyu nawe yaragize ati, ese kubera iki abantu rimwe na rimwe usanga guhuza bibagora kandi abo hanze twita abapagani bo bashobora guhuza? None se kugeza ubwo ibyo bibazo bya Jacques birinda kugera mu itangazamakuru, kubera iki ariho yashatse guhera cyangwa yaragerageje biranga? Yatubwire. Bo njye naragerageje mu by'ukuri biranga,
biba ngombwa ko namwe abanyamakuru mugenda mubyumva wenda hanze mu bantu nkuko mbyumva n'abandi babyumva ariko kubyumva ko abantu hanze no kubera gahinda nari mfite nyine y'umuntu ababaye burya umuntu ntiyagukandagira ngo babarure kuvuga turankandagiye kire kutagira umubiri no mu by'ubugingo rero iyo umuntu agukoreye ikintu gishobora gutuma ubugingo bwawe buhutaza ni byiza nk'umukirisitu kumubwira atari ko iki kintu kiri gutaza by'ubugingo kuri njyewe yaba ari umuntu mwiza akaba yakigarura yaba ari umuntu nawe ufite ukundi kunabona mu bintu akabitwara uko abibona ba amakuru duheruka kwakira twumva hirya no hino ariko tutazi neza nimba rukuri kandi twizera ko ushobora kubuyaziho ushobora kudufasha gusobanukirwa kuko bimeze hari igiterane cya kansorinzwe mu minsi yashize korari yagombaga kujyayo irahagarara ibyo bintu hari icyo bije bo naba mbifite amakuru ashobora kubangana naye n'abandi bafite cyangwa se wenda yarenze simbizi ariko byarabaye kandi ntago byashimishije abantu benshi batandukanye kuko byagiye binagaragaramo imvugo itarukuri n'icyo nabivugaho kereko wambwira wenda ngafata umwanya uhagije wo kubisobanura aho birambuye aho yadusobanurira n'icyo twagutumiriye wenda kugira ngo utubwire ese ubona byarakomotse kuki kuko byanga byakunda bifite inkomoko yabyo kuko hanze ahangaha birimo birasakuza cyane mu bantu biri gusakuza rero bimaje kuba byinshi ku buryo twumva dukeneye ko abantu bamenye ukuri kw'icyabiteye cyangwa se cyane wenda ko ababikoze tubahamagara ntibatwitabe subwo rero dukeneye ko abashobora kutinyuka kugira icyo babivugaho bashobora kuba badufashe bo ntekereza ko abo ngabo muhamagara bakanga kwitaba nuko babazi wenda ko batari mukuri ubundi iyo uri mukuri uraguhamya nta kuri kubiri kubaho habaho kuri kumwe ntushobora kuvuga ngo hahabereye impanuka undi nawe ngo ntayabaye haba harimwo uvuga kuri muri bo bombi icyo nshaka kuvuga rero kukirebana n'icyo giterane cyabaye bene data twasenganaga mbere b'abarundi bikangombwa ko dutandukana bagize ishyaka ry'uko nabo batangira kureba uburyo bakosora ibintu mu bintu byagiye biba kuko abantu bo hanze ntibashimishwa n'ibyagiye biba mu matorero bategura igiterane ariko mbere y'icyo giterane babanje kujya kwa bene data nabo barabasura bagiye baranaganira ku ijambo ry'Imana nari impari nyuma haje gukurikiraho rero gahunda yo gutegura konseri bategura ko hazazamo umushumba Pasteur Gabriel akaba ari we ushobora kuzabigisha ntabwo bene data rero batunguwe no kubona ko Pasteur Gabriel ari ugiye kwigisha kandi bari bazi neza ko bo nk'abantu basuwe wenda ari bo bazaba bafite ijambo ariko yari konseri ya korari hatatumye umuvugabutumwa umwe bagombaga kubyakira ku munota wa nyuma rero icyo ninzi cyabayeho nuko bohereje abantu babo bagiye kubasura bavuga ubutumwa bisanzwe ku cyumweru nyuma hasigaye iminsi mike hagati mu cyumweru Pasteur umwe Prosperi ajyayo kubasura agezeyo ari mu minsi y'imibyizi aganira nabo ahava bemerera yuko korari bazayirekurikaza ariko ku munota wa nyuma yumvisha amakuru yuko Pasteur Gabriel uza Pretoria ari uzaza kwigisha muri icyo giterane ntago yashimishijwe n'icyo kintu no umuntu ukunze kugira ikintu mu by'ukuri kwibaza ikimutera imyitwarire atunze ari igiki kikatuyobera ariko nk'abakristo nabwo turagishyikira uruhande rumwe n'icyo gusengera ni ukuvuga ngo rero twatunguwe no kumva ko yababwiye yuko ngo bo nibaza ngo babemereye ko bazaza ariko bakaza babanje gukora amateraniro ngo kubera ko bitegura ngo kwishyura urusengero byarimo ibintu byo kubananiza mu by'ukuri nabyo barabyemera uko bizi igiterane gitangira ari cy'iminsi ibiri gitangira kare yari cy'umunsi umwe nacyo gitangira kare bemeye kubicuma babishyira saa sita kugira bene data baboneka barabibemerera ubwo rero nyuma yaho yaje kubabwira n'andi magambo ataradushimishije bamwe kubona umuntu w'umushumba ashobora gutinyuka akabwira abantu ngo twe tuzaza ngo ariko gahunda mutubwiye zirimo izo kutwakira muzikuremo ngo twe ntituzarya kubera umutekano w'abanyarwanda icyo kintu bajije abakirisitu yarashatse kuvuga iki yashatse kuvuga ko wenda babaho ibiryo nyine urumva afite ikibazo mu mubiri w'abantu none se umutekano w'umuntu ni iki bo ni ukuvuga ngo icyo kintu mu by'ukuri abantu benshi twacyumvishe twakibajijeho n'abari kumuciye mu ijambo Bibiliya ivuga ko umuntu ukorera Imana naho yarya icyica ntakizaba kandi aba bantu ni abakozi b'Imana eske mufite gihamya cy'uko ayo magambo uwo mugabo yayavuze muntu w'Imana njyewe nkunda ukuri nicyo nababwiye mfite abahamya babyo
si umwe si babiri keretse ko akunda guhakana ibintu yavuze cyangwa yakoze si n'ubwa mbere kandi hari igihe twari turi mu nama turi gushaka gukemura ibibazo bihari twebwe na kazura mwiyo nama baraza bavuga yuko bo batarya turi gufata icyo kunywa n'icyo kurya hari yakonje yari cyayi mu byukuri twari turi kunywa hari mu gihe cy'ubukonje ukonje bwahura buzi guhangana nabwo no kufata ikintu gishyushye uziko usuye abantu no mu muco nyarwanda nibyo nyamvuga iyo ugiye ahantu ukabona haze ukoramo ukavuga ati kugira babone ko ntabasuzuguye ndahaze ariko ukakoramo uriya muntu agakiza ke tukibazaho imico ye tuyibazaho ikinyabupfura ariko bashobora kuba bari mu masengesho why not no amasengesho te kandi barababwiye yuko bazaza muri konseri bakanababwira ko bateguye gahunda yo kuzanabakira wakababwira yuko nyine ngo kubwo umutekano w'abanyarwanda ngo bo ntibazarya icyambabaje nabajije bene data dusengana kuko ara dufitemo abantu b'inshuti zacu benshi baratubwira ati pasiteri yitiranye ibintu ibiri muri we abyitirira itorero taramenya gutandukanya ibintu nta nama y'itorero yabayeho ngo yanzure icyo kintu kimutumye nta nama y'abadiyakoni yabayeho ngo yanzure icyo kintu kimutumye nta nama ya korari kuko niyo yari yatumiwe yegeze ibaho korari mubwire yuko itazemerwa kwakirwa na korari bagenzi bayo icyantangaje rero mu izo mpaka zose bamaze gufata umwanzuro yuko korari itazanaza Martini ngendagira mbasobanure n'abazumva iki kiganiro. Martini agerageza gushaka uburyo yakosora ibibazo bihari ariko afite imbogamize ebyiri n'abandi basesengura bazasanga mu byukuri byo ndi kuvuga ari ukuri. Number 1, kera yageze ahagarika ba pastor Elvis na Kadende. Kuri we cyabaye ikibazo kuko abashumba bagiye gukemura ibibazo pastor Andre na Simon Pierre bamutegetse ko agomba gusaba imbabazi ko yagikoze nabi. Arabitwemerera nge nari impari. Yemera no kujya kwa bakadende gusaba izo mbabazi. Twifuzaga ko ibintu byakosorwa nibyo navuze ntibyagenze neza nkuko twabyifuzaga kubera impamvu z'abayobozi bamwe. Nuko uvuga ngo rero kuri iki gice cya kabiri nacyo Martin afite ikibazo cy'uko urabona ejo bundi basohoka ntibasohotse mu mwuka mwiza habayeho gutandukana bamwe batwaye ibikoresho byo mu itorero. Icyo gihe mwari kumwe? Kwari kumwe mu itorero. Uvuga ngo nawe mwarasohoka. Reka nge ntabwo twajyanye. Ntabwo twajyanye nge ntabwo nari kwikorera iyo miziro ntabwo twajyanye narabibahakaniye nayo manama bakoraga nge sinayitabiraga kuko nabonaga ariyo guca mu itorero ibice sinayagiyemo ni ukuvuga ngo Martin nacyo abapasiteri bose ubu bamwereka ko habayeho gukora ikosa ariko yareba ibintu byakozwe na Andre na Simon Pierre baza nta muntu n'umwe ubinenga keretse badashaka kunyurwa ariko ku ruhande rw'abantu bashaka ku mahoro byari ibintu biciye mu mucyo ni ukuvuga ngo rero n'uyu munsi wa none abakirisitu bifuza ko uyu muyobozi yava mu nzira mu by'ukuri abantu tugakemura ibibazo bitureba ariko Martin agaragara nk'umuntu udashaka ko bimwanduza nk'uwagize uruhare mu gukuraho umupasiteri mugenzi we ni ukuvuga ngo ameze nk'umuntu wambaye ikote ryanduye navuga ngo rinuka yifuza ko abone umuntu uri mwambura akarimukuramo ariko atari ubikoze ari undi mupasiteri hanyuma none nkawe cyangwa se nk'umwe muntu umwe wenda turabizi neza ko hari abakristu benshi muganira baba bagutumye cyangwa se wenda bazi ko ushobora kuza mu itangazamakuru kugira ngo ube wagira ibyo bavugira hanyuma mwebwe iyo mushyize hamwe mukaganira mubona igisubizo cy'ibi bibazo cyaba ari ikihe bo Eric muvandimwe mukozi w'Imana ikisubizo nawe ubwawe keretse kumbaza nka mwarimu ninzera neza ko mugihe umaze uri hano umaze kukibona abantu benshi barashaka ko twebwe tuba mu itorero rikora nk'uko itorero twakuriyemo rikora haba mu buyobozi haba mu nzego za abakristo haba mu rwego rw'amasengesho naho abantu bahagaze ariyo mpamvu tujya gutangira bira bintu twashaka gukora itorero rikorera anda y'ubuyobozi bw'usabye Imana Samuel akiriro presidente aranabitwemerera nuko habayeho kwihuta kuri amwene data kubera ko hari ibyari biri kuvugwa bitari byiza kuri we twari dutangiye gukurikirana atuma itorero ricikamwe ibice kugira agenda ajyanye n'abantu bagira ikintu bo cyabo bigengaho atamaritini mw'uwo mutego niwo rero turi gushaka kureba uburyo twikuramo ariyo mpamvu bene data b'abarundi bategura n'igiterane bafashe pasiteri Gabriel wa Pretoria nk'umuntu w'umubyeyi tuzi wayoboye itorero rya DPR mu gakinjiro mbere y'intambara bamutumaho nk'umuntu turi kumwe nawe muri Afurika y'Epfo ufite ubunararibonye udafite imiziro muri ibi bintu bitegeze byanduza kugira ngo aze atubwire
ijambo ry'Imana kugira ngo afashe imitima ibabaye muri kino gihe kuba yahembuka. Mwene data rero abyumvishe ntago byamushimishije, niyo mpamvu yafashe umwanzuro wo gusaba ko baririmbyi batajyayo, korari iratungurwa, abayobozi bamwe baratungurwa, habayeho impaka mu makuru numva. Martin nawe yanga kuza mu rwego rwo kugira ngo atereka mugenzi we ko atashyigikiye ibyifuzo bye cyangwa ibitekerezo bye. Ariko aho turi ni habiri, abakirisitu twe turakira twavuga tuti reka dutegereze nitugira Imana igakingura imiryango, aba basaza bakumva gutaka no gutabaza kwacu bakaza, tukicara na Martin nawe akavuga ko ashyigikiye imiyoborere nk'iriya, tuzatandukana nabo mu mahoro, badutandukanye mu mahoro, nta miziro dufite, nta miziro baduteye, bakomeza ibintu byabo, twebwe tujye gukora umurimo w'Imana dukorera anda y'ubuyobozi bwa barabasaza. Jacques, ushatse kuvuga ko ufite abantu benshi uri kumwe nabo badashyigikiye ubuyobozi cyangwa se badashyigikiye ibikorwa bikorerwa muri rero yatorero? Nibo benshi. Ndaguha urugero utari kure. Niba njyewe kugeza uyu munsi wa none ndi mu bantu batemera ibiri gukorwa, ntaba nshobora guhamagara abakirisitu bamwe babo tukicara tugakorana inama ntari umuyobozi mu itorero, utekereza ko abo bantu batabasha kubona ko nyine hari ibibazo? Ngiye ndakubwira ngo yaba abadiyakoni barimo hariya bamwe turaganira, muri korali harimo abantu tuganira, mu bakirisitu basanzwe harimo abantu tuganira. None tugarutse wenda ku ruhare wenda rwo gusenga Imana kugira ngo tuve kuri iki kibazo. Kaya ibintu binaniranye abakristo basenga, musenze Imana yababwiye iki? Mbo ugize neza kumbaza icyo kibazo, reka ngusetse n'abazabyumva bazaseka. Abantu basengera kwa Martin bafashe umwanya kubera umunaniro n'umuruho w'uramuntu. Ibyo ni kukubwira n'ibintu byabaye. Bajya gusenga mu butayu, barasenga Imana igira ikibabwira. Sinari mpari, na makuru bampaye bari bari kumwe nabo. Ariko ayo makuru yarangije? Yes, barangije barambwira ngo byagezeho Imana ibasaba ko bafata ngo ibuye bakarihirika ngo mu rwego rwo guhirika ubuyobozi bw'uramuntu. Icyo cyarabaye mu by'ukuri umuntu w'Imana kiravugwa muri barabara. Ubu bategereje kubona ko iryo buye rizahirima. Umuntu w'Imana hariya mu itorero bari turimo ni abantu bane bari kumwe n'uramuntu bonyine. Kandi nabo ntekereza ko umuntu abaganirije no gusenga Imana bahindura ibitekerezo, kuko bamwe bashyigikiye ibyo batazi kubera inyungu runaka. N'umuntu usopanisha abantu kugira ngo abone uburyo abayobora. Njye nawe tukaba turi inshuti akatugonganisha, n'uyu yaba ari inshuti n'uriya akabagonganisha. Njye rero kubera ko muzi bihagije, nta muntu ashobora kungonganisha nawe ngo bikunde. Dushingiye ku ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice ngo ni 18 hari ku murongo waho wa 15 avuga ngo nugira icyo upfa na mwene so cyangwa se na mwene data uzamusange umwegere umugire inama mubwire ni natumva wongere uhamagara abandi bantu babiri mwicare mu mugire inama. Ibyo bintu mwaba mwarabigerageje? Iryo jambo uvuga namwandikiye n'ibarwa nanditse n'izindi barwa ririmo nawe ubwo arazifite amakopi, nawe ubwo naranamwandikiye. Kurinda ubwo njyewe mubaza ikibazo turi mu rusengero kirebana n'ibyuma by'itorero na bene data twasenganaga yatwaye mu buryo butari ubwa gikirisitu, umuntu waje nimugoroba nijoro hatabona bagaca ingufuri z'urusengero bagatwara ibyuma, abantu tujye tubanabitabaye nikutekereza ko kutaruhari uzajya muri kominote y'abari bahari barabyemeza ko byabaye, nawe ubwo arabizi ko yabikoze. Ikibazo aho kiri, njyewe uyu munsi wa none ndagira ngo mbikubwire no muri iki kiganiro nganira n'abantu bakuze, kandi na ba Martin barabizi ko ibyo bintu nabishobora. Njye yaba atari aba basaza bangira inama ku bibazo bimwe na bimwe mbabwira bakambwira bati aha bitware buhoro, aha nawe niwihangane. Njye nasanga inzego za South Africa kuko naganiriye nazo muzifite mu nshingano zabo ibirebana n'amacheche, mbabwira bimwe mu bibazo dufite n'abakristo nabibwiye ubwo saba pagani, harimo ndetse n'umwe ukora mu nzego zirebana no mu rwego rwo hejuru. Bambwira ko mu byo mvuga niba ibyo bibazo bihari, kimwe cyonyine gihagije ko nandika ibarwa nkanayisinya bagakinga riri atorero, noneho twebwe bakadufasha kubwira abari abasaza bakaza bakadutangirira umurimo, iryo torero riteza ibyo bibazo n'inzangano n'amacakubiri mu bantu ridahari. Kera Martin n'Abarundi n'Abanyarwanda barasenganaga, uramwene data azavuge ko atari we wazanye mu uwo muzi mu itorero,
nzazana abagabo bahari babyemeza tugize mpaka tunaniranwa kuri icyo kintu bahari bahari hari umuzi wa kabiri yazanye mu nzu y'Imana ejo bundi wumvise ibintu byavugaga kuri audio nari nasize hanze izibirebana n'ibyo n'iby'intara ngo abakigana abanyenduga uramuzi ntiwari uhari niwo yazanye hari nibindi birebana n'iby'amazuru mwebwe mutazi ibyo bintu mu nzu y'Imana ku bantu bajya mu ijuru ibikwiye ni ukuvuga ngo muvandimwe ibi bintu twebwe abantu tukiri batoya twemera Imana twabanye na bari abantu bakuze batatororeye mu biri iyo muri ayo mashareka abantu bari konka ni tutabihagurukira bizatugira ngo uravuze ngo ibintu abo twita abapagani bo hanze batagikora byimukiye mu rusengero n'abapagani barabikora singendana nabo cyane mba mbyumva bimwe na rimwe mu bintu byanye n'itangazamakuru nk'uko turi kubiganiraho ariko giteye isoni ni nagasuzuguro ku murimo w'Imana kuba hari umuntu witwa ko ari umuntu ujya mu ijuru ukigendera muri ibyo bintu icyo ndakikubwiye gutyo ni ibintu mvuga mfite ibimenyetso n'abagabo yes reka wenda tuzakomeza kugenda tubikurikirana tugenda tubaza n'abandi bantu bagiye batandukanye turebe koko niba ibyo bintu bihari kandi bibe byashakirwa n'igisubizo hanyuma ko nko mu Kristo habamo intambara nyinshi cyane niki wumva wavuga kuko mu rugamba umuntu arakomereka na wagakomeretsa abandi niki wumva wavuga bo nge ndashaka kuvuga ku bintu bibiri unyihanganira mpakanye icya mbere nge ndashaka muri no minsi gukora ikintu abantu bakuze bansabye bambajije niba ba Martin nk'umuntu twabanaga muri groupe dutangira uramurimo naramumenyesheje ibibazo byose mba ndi kunenga mbabwira ko nabimubwiye kona namusanze bambaza niba naregeze mwandikira barwaye ku giti cyo cy'umwihariko basobanurira ko nandikiye abasaza bakuze nandikira na prosperi nyirubwite nawe zose ngenda muha kupi Martin bansabye ko nzandikira Martin nk'umuyobozi w'itorero nkamenyesha abo twari kumwe muri groupe nkamenyesha na bamwe mu badiyako ninje numva Martin bibaye ngombwa yahamagora cyangwa niba yahamagara abo twari kumwe muri groupe gusa twenyine tukicara kuri iki kintu tukakiganiraho nibyo ngiye gukora mu rwego rwo kugira ngo iki kibazo mu gihe wenda abantu bakuze bazakijyamo nzabe mu byukuri naragaragaje ko ngiye icyo nshaka ari amahoro no mu rwego rwo kugira ngo mu gihe cyaba kigiye mu zindi nzego kuko nabyo birashoboka nzagaragaze ibimenyetso byose bigaragaza ko ngiye ko ntako ntagize naho ngaho mpagaze nicyo ngiye kuzakora ikindi kintu nshaka kuvugaho unyemereye wa mpakanya ndagira ngo abazumva iki kiganiro bose muri rusange bakomerekejwe n'ubuyobozi ga mwene data mu gihe yatangiriye kuyobora haba ku ruhande rw'abanyarwanda ku barundi twasenganaga kubabyumva no kubamuzi nabanzi nange ubwange bamba barire ni nge wamuzanye muri groupe mu gihe usabye Imana Samuel yaransabye ko shyiraho groupe y'abanyamasengesho mbere yuko twakinjira mu biganiro na bene data bari baratandukanye na ba Martin kugira gira icyo dufasha hongera ngasaba usabye Imana Samuel imbabazi kuko natangiye umuntu buhamya ariko njyewe bigaragara ko yangije umurimo uravuze ngo niwe wazanye prosper ninge rwose wamuzanye muri groupe ntabihakana muzamusaye mu mubaze ni bya bindi byuko Yesu yizaniye Yuda mu ntumwa kugira ngo wenda ibintu bisohore icyo ngicyo ndagisabira imbabazi n'abari kumwe nawe muri komite na pasteur Simon Pierre yewe ndagira ngo nkubwire ngo Simon Pierre aje hano nyuma yaho icure byiri bwashize yari igishije asobanura ko hari igiti kiri mu itorero kinganza marumbu kidafite imizi kubaza ubu ijambo ry'Imana igiti bazi icyo bivuga mu bihe byashize yasobanuye ko dufite igiti cy'imifatango ariko ku uyu mwaka no mu minsi iri imbere uwitekaje gutabara itorero icyo giti ntekereza ko nabandi bantu bandi bazaganire nawe nabandi barebe icyo giti ninde icyo giti nibande ninde mu byukuri mpavuga ngo rero abo bose bamba barire bene data babarundi twasenganaga mu nzu y'Imana barajya mu ijuru bamba barire basabye imbabazi ku mpamvu z'uko nazanye umuntu akabazana mu muzu usharira ukaba waragize ingaruka ku murimo w'Imana muri rusange na n'ubu tukaba turi mu ntambara zimeze gutya ariko njyewe ngenda numva amagambo menshi atari meza ntago ngiye nyashingiraho cyane ariko icyo mvuga ni kimwe namusaba ko mwene data arwana intambara z'uburyo bw'umwuka agakora na diplomasi akaganira n'abakozi b'Imana bakamugira inama icyakorwa na ubwo agashaka icyakorwa
ariko ataretse kugenda yica izina ry'umuntu asebanya avuga ibintu bitari byo ngiyewe dufitanye ikibazo cy'ibyo nkubwiye nibyo mu murimo w'Imana nta sambu tugabana nta mudamu dusangiye ngo avuga ngo namutwaye mudamu cyangwa yantwaye mudamu nuko yadutaye mu mutego w'inyungu ze bwite bikaba bigira ingaruka ku murimo w'Imana haba hano haba no mu gihugu kuko uyu munsi wa none tuvugana itorero ryo mu Rwanda riba ritwoherereza amakora akaba yadusura riba ritwoherereza abandi bapasiteri bakaba baza ariko mu gihe kiri mu buyobozi ntibishoboka narababwiye nti niba ari umuntu ujya mu ijuru ukijijwe azatumire pasiteri we wamuyoboraga mu itorero rya DPR aze hano hanyuma wenda Jacques uwakumva akanakureba umubabaro ubufite n'agahinda ubufite abone ntimba ku mutima wawe ashobora gutekereza hari wenda ko hari igishoro washoye torakomeje basiga bavuga ko byabaye business urumva ariko reka tubyemere wenda ko ari business y'Imana acana ashobora kuvuga ko hari igishoro watanje ukabona byarahombye cyangwa se ko hari ikindi kintu runaka washyizemo noneho kuba byarahombye bikaba byarakubabaje niki kintu kigutera uyu mubabaro no kubikurikirana cyane aho ikintu kintera umubabaro no kubikurikirana cyane ndashaka ko abantu b'Imana tujya mu ijuru sinshaka ko abantu bahagarara bakabeshya imbere y'itorero sinshaka ko abantu tujya mu ijuru tuba umuzusharira mu bapagani tuba inkuru ku musozi intambara za buri gihe baraya amaceke yose ari muri Afrika ipfu amaze gucikamo ibicukwangana buriya mu byukuri ufasha abantu bose ukabegeranya kandi ko bishoboka tugakorera umurimo hamwe tukumvikana uburyo tugomba gukora twagera ku kintu kingana gute twe tugiye kuzavanga aha dusubira iwacu cyangwa tujye no mwijuru wenda simbizi nta nirwibutso duseze muri Afrika pfukeretse intambara gusa Mozambique nubwo hari zo ntambara bafite insengero basengeramo Zambia nubwo hari intambara bafite insengero basengeramo Malawi bo bageze kure nta ntambara zihari bafite isengero basengeramo bari kubaka amashuri bashobora gusigira abanyagihugu Mozambique bari gushaka kubaka nabo amashuri Zambia Ameruka nabo bari kutubwira ko bashobora kuzubaka amashuri mu biturage cyangwa ibitaro twe twubatse iki se nge narababwiye ngo umutungo w'itorero uranyerezwa ntabwo ari kiraki mu twashaka gukora twashaka gukora ibintu biri ku murongo kandi twari tufitiye amahirwe kuko bari abasaza bari badushyigikiye ni ukuvuga ngo rero twebwe turashaka kureba uburyo ibibazo bikemuka abashaka kubaho muri ubwo buryo babeho muri ubwo buryo abashaka kubaho no mu buryo bwiza bwa Gikristo tube mu buryo bwa giza bwa Gikristo nge uyu munsi wa none nejo nejo bundi usabye Imana Samuel cyansanze urwimo cyangwa abapasiteri bari muri komite y'itorero ryo mu Rwanda bampaye uburenganzira bakambwira ngo Jacques turabikwemereye turashaka kubafasha dutangira umurimo iryo torero ryabanje gukinga nabikora nabikora nuko nubaho abantu bakambwira bati no mu nzu y'Imana harimo nabandi bantu bashaka iby'ubugingo reka tureka guteza izindi ntambara dushaka ikibazo uburyo twagikemura niba ikibazo ari umuntu umwe kandi ko ikibazo ni umuntu umwe nge na Janvier na Martine na Jonas twakwicara tukanikirana reka mvuge kuri iki ngiki kugira ngo abantu batazavuga ko wenda ari no kwirarira niki n'abatari bakizi wenda bakimenye papa Mikore diakone Jonas arabizi neza ko ngiye ubwanje twese tujyana gushaka umuntu twinshuti yanjye warufunganywe na Mandela n'umukirisitu iki kibazo nakimubwiyeho mu ncamake nasanze abanyamategeko ba hano b'abakirisitu nze mbereka ibibazo dufite by'umuntu uri kuducanga bica muri community mbereka n'ibimenyetso bifatika baraba ne nataba barundi bafite ubushake ko twicara tugakemura ibibazo itorero rikaba rimwe ariko prospera atarimo kuko aravuga ati prospera niba arimo ntitubyemera kubera ko niwe wadutejemo ibice na nubu aracyakomeje turategura ibiterana akabizanamo akavuyo icya gatatu kuri icyo kintu njye nagiye mfata abantu bagiye bahura n'ibibazo hano bagakora impanuka nkabajyana mu bazungu b'abanyamategeko bakabafasha ibyo birazwi naguhingero niba nabyumva ntibazarakare ko wenda nabivuze nk'umukirisitu kumwe bibirivuga ngo icyo akaboko k'iburyo gakoze k'ibumoso nikabimenye njye nkivuze mu rwego rwo guha abantu buhamya njye ubwanjye najyanye ba Gilbert bandekezi n'abandi batandukanye n'abakongomani n'abarundi kandi icyo kibazo abanyamategeko baragikemuye muri Afrika y'epfo mbere ya 2009 bambwire nta munyarwanda cyangwa umurundi cyangwa umukongomani wahabwaga amafaranga y'abana cyangwa y'abasaza ni njye wafatanyije n'abanyagihugu bamwe
n'Imana yatugiye imbere harimo nabo bantu nkubwira b'abanyafrika yepfo bakijijwe basenga bavuga ko abantu bose kugaragaza ko abantu bose imbere y'amategeko tungana itegeko rirengera abana muri Afrika yepfo n'abimpunzi ribageraho ubwo rero mvugana n'abantu barebana n'ibyo amacece amategeko atugenga barayaza iki gihugu nicyo cyambere kwisi gifite itegeko rikaze rihana umuntu wagaragayeweho n'icyaha cy'ivangura mu bantu cyangwa wagishyigikiye abo bantu bajya bakora ibintu bitonze banashishoje hari uwo negeze mvuga numva avuga ijambo ritari ryiza mu rusengero batuze barekera aho ngaho njye narangiza nsaba ngo mu by'ukuri nta bintu byinshi ishaka gukomeza kuvuga Pasteur Martin azasanga abakozi b'Imana b'Abarundi bagenzi be bicare baganire anabasaba imbabazi kuko ejo bundi yatangaje ko nta giterane gihari kandi azi ko gihari ari ukwanga kwiteranya na mugenzi wari wanze ko korari igenda naho ngaho nico navuga Imana igomeze ibafashe abantu bose muri makenge ndaka tubashimire nshuti rero bakunzi ba SCAM3TV nkuko mubyumva nyine murabyumva ko ari akazi katoroshye abasenga cyangwa se abafite impano yo gusengera ibibazo biri hirya no hino ku isi murumva ko muri South Africa hari ibibazo byinshi byo gusengera bene data nimusenga mujye ku mavi mwinginga Imana ikemura ibibazo urumva Satani asigaye aringira itorero niba koko ibyo bintu bivugwa ari ukuri niba koko kandi binahari murumva ko bene data mukwiriye gusenga abanyamasengesho bakoze b'Imana musubire ku karago musubire mu misozi mujye gusenga Imana ikemura ibibazo Imana rero ibaho umugisha kuko twabibabwiye nyine nereke uwa Yesu mu kiganiro menya ukuri niba nawe ufite icyo wavuga ni karibu rero Imana iguhe umugisha murakoze Asante.